Zambia yitwaye neza cyane kuri Afurika. Ariko uyu munsi biteye agahinda. Uyu munsi umunyamahanga muri Zambia ni umunyafurika. Kugira ngo ugeyo barinda kugira umuntu ubutumira. Invitation aho uzashyikira ari visite ukishyura visa ya $25 ukaba ufite ukuhaba ukwezi gusa. Ubwo iyo ni visite mbuze business yari business ho hari iminsi utarenza kunjya mbona se abanyarwanda benshi bajya muri Zambia harimo abahari ku buryo butemewe harimo abahari bafite ubwoba amaprize bahoramo nukibaza donc ikintu nyine kitumye nza numva ntishimye sinzi nishimye igihe cyose nuko nabonaga umunyamahanga muri Zambia ni umunyafurika c'est ça le problème ku muzungu we abazungu nta kibazo bafite harimo n'abazungu batishyura viza we yabona abanyafurika n'umuntu nafashaga nta n'ikibazo ariko abanyafurika nyine bamenyereye benshi twamenyereye ko ibikorwa by'inganda tubigezweho n'abazungu taha formule yo gukora ikintu runaka ngo yumve ko umunyafurika yayikora. Noneho ibintu by'abazungu noneho ntibikinavuga nuko byagumye mu mitwe yanyu. Ubungubu inganda zose ziradimara ku mashini z'Abashinwa. Hari n'uruganda suye rukora itabi bafite imashini ya SMD ikora amasigareti y'Abashinwa nazanye na ntuze yawe na sample yabo. Ubu hari ukuntu ikintu abazungu kiriko kiratakara mu Afurika. Abanyazambiya bagiye gukorera biriya bikorwa by'uruganda babyakiriye gute ubufasha wabo? Babyakiriye neza cyane, twarakoze, twabuze umuriro dukoresha generator. Ariko turakora biragenda neza nta kibazo narishimye ahubwo umwanya wambanye muke ndateganya kuzasubira peut-être fin novembre nashobora gukora amaproduit menshi byatumye nkuri imwe gusa gusa produit nakoze yabaye nziza cyane ku buryo narishimye ko nabakoreye produit nziza itunona itabonona bikwereka nyine objectif na bit ya oxida. Iriga igihe cyose tutarikura ugusida ni ikibazo kuko bafasta gahunda yo kutumara buri gihe n'ubu ngubu gahunda yo kudepepura Afurika iracyariho. Yes, muzumve nta nubwo batinya kubivuga muzumve Bill Gates kudepepura isi bashaka guhera kuri Afurika. Nyuma mu gihe cya Covid yaravuze ngo mwitegure ikindi cyorezo kizaza nicyo baga yateguye. Nk'ubu aravuga ati nka buriya igituma kivuga gutyo aravuga ati muri izi nkingo tubaha hashobora kuvukamo ikindi cyorezo za Covid. Nibyo yavugaga buriya. Waba ushaka gushora imari muri YouTube ukinjiza agatubutse, waba usanzwe ubikora ariko ukeneye ibanga ryo kugwiza umusaruro, dutanga ubujyanama n'ubufasha mu bya tekinike ku bibazo byose bijyanye na YouTube channels, tukanegira abantu umushinga w'ibyo bashobora gushyira kuri YouTube zabo zikababyarira umusaruro ufatika. Ku bindi bisobanuro twandikire cyangwa uduhamagare kuri telefone ubona kuri screen yawe. Andukana na babandi babeshya ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo. Aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike. Ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels. Izi nzobere zigufasha kandi kubona visa, inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi. Si bigusa ku gushaka no gutembera, kubona akazi no gukora business, byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa. Kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels. Ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Neo Travels, amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe. Reka mbasuze mwese mukurikira ukwezi TV muri hirya no hino mu Rwanda n'abadukurikira bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Uyu munsi turi kumwe na Dr. Rusa Bagirishya. Twari tumaze igihe abantu benshi bamunyishyuza, yaramaze iminsi ku bwe yavuga ko atari ari kure kubera ko yemera ko yari muri Afurika, n'ubundi abakiri hafi abakiri mu rugo, kuko Dr. Rusa we ntiyemera ko ari umunyarwanda, yemera ko ari umunyafurika. Ariko akanemera ko twese Abanyafurika dukwiye kuba Abanyafurika tukishyira hamwe, nk'uko umuntu uri Los Angeles n'uri Washington n'uri California bose bitwa Abanyamerika, kandi ibyo byose ndi kuvuga ni ibihugu byishyize hamwe. So Dr. wari uri muri Zambia, Zambia imeze ite? Zambia ni igihugu kizwi neza kuva kuri Kennedy Kaunda. Twese tuzi Kennedy Kaunda yari muri ideoloji imwe na Nyerere nkakura kwa Robert Mugabe, kuri yo yarwanijwe cyane na apartheid, yarwanijwe na oxida,
muribuka yuko Zambia ikira gihugu cya Zambia naho cyakonijwe na Cecily Rhodes kitwa Rhodes nyine abongereza bakimwa kimwatsi South Africa yagikonije South Africa buye ntabwo ari Africa arwanya apartheid Paul ya Dirba niyo yari mataga Zambia bagira umujinya barayikupa barayihagarika banga kuba kugira ngo bitufe igihugu abashinwa baraza mubakamu mezi umunani bakora chemin de fer Lusaka Dar es Salaam basigara bari badepanda kuri pora Dar es Salaam kuko nyiri nawe yari umwe nawe Zambia yitwaye neza cyane kuri Afrika ariko uyu munsi biteye agahinda uyu munsi umunyamahanga muri Zambia no mu Afrika kugira ngo ugeyo barinda kugira umuntu ubutumira invitation aho uzashyikira ari visite ukishyura visa ya $25 ukaba ufite ukuhaba ukwezi gusa ubwo iyo ni visite mbuze business yari business hari iminsi utarenza hanyuma iyo uhakora kugira ngo uhagume ugomba kugira ngo ubone carte de residence biraguye cyane uri umwirabura kwira umunyeshuri cyangwa umukozi ufite permis de travail kandi bihenda byose kujya mbona abanyarwanda benshi bajya muri Zambia hariya harimo abahari ku buryo butemewe harimo abahari bafite ubwoba ma prise bahoramo n'ukibaza donc ikintu nyine kitumye nza numva ntishimye sinzi nishimye igihe cyose nuko nabonaga umunyamahanga muri Zambia n'umunyafurika c'est ça le problème ku muzungu we abazungu nta kibazo bafite harimo n'abazungu batishyura visa par exemple abiri ariko byo birashobora gukora n'umuzambiye ntabwo yishyura visa ajya muri Belgique ashobora kuba resipurisite icyo si cyo kibazo ariko nta gihugu cyo muri Afurika cyane cyane igihugu cya Kennedy Kaunda ubu nubwo Kennedy Kaunda batuma ataruhuka iyo abona biriya bintu amagufa yarakomana biteye agahinda mu gihugu cya Kennedy Kaunda ni nk'uko wabona ni nka Burkina Faso igihe cya Blaise Compaoré sanka nigeze ajya aropo umwe uyu munsi ararespira uyu munsi basi araruhutse na Zambia aba autorite bakwiye kwisubiraho umunyafurika si nta kibazo ateye Zambia umunyafurika nta kibazo yagomba gutera Zambia par contre gushyira hamwe nibyo bishobora kuzamura biriya bihugu Dr. ubwo mpisengira impungenge kuko Zambia iri mu bihugu abanyafurika benshi bashimaga ko byibuze nk'ihererekanya ry'ubutegetsi riba mu mahoro na perezida uriho yasimburanye na perezida ngira ngo ni Edgar Lungu mu mahoro bakumva ko wenda ari igihugu cy'intangarugero oya urumva nk'ibyo bintu byo gukarira abandi banyafurika ngo bo kwinjira iwabo ntabwo ari bo ni iby'abakolonizateur na Brazzaville kugira wagomba kugira bagomba kuguha invitation nibira bihugu byose sa France barakurengera ko byari bimeze na Zambia nibyo ni urwo rwego rwimo nibyo akolonizateur nyuma ya Kennedy Kaunda ariko la jeunesse zambienne ntibishima kuko muribuka ko minshi ishize bagiye mu muhanda bavuga ati turashaka Afrika itagira imipaka donc la jeunesse zambienne iraduha icyizere ko ikibyo ndiko ndavuga ibintu bishobora guhinduka abayobozi bashobora kubihindura kuko urubyiruko rwaho ntabwo ruri puro muribuka manifesto yabaye iminsi ishize nuko nibuka itariki gusa bagiye mu muhanda n'abapankarita ati turashaka Afurika itagira imipaka bariya baba bibutse Kennedy Kaunda ntabwo umuntu yatakaza icyizere bizahinduka cya cyizere ku mugabane wa Afurika wose ujye uvuga ntabwo uvuye muri Zambia uri desespere ko ntabwo ni desespere nk'ubu ngubu ibintu bishobora guhinduka vuba na vuba bizahinduka ndabyizeye kuko urubyiruko rwaho nabo twaganiriye benshi n'aba panafricaniste nuko nyine nta voix nta jambo bafite ariko barahari ko ari karitsiye nagiyemo ntembera bisanzwe turahura benshi nabo batishimiye ibyo leta yabikora kuko mwabuze uti hari benshi bahaba iyo ba abaturage bose bari pu
ntibabafite babarega babadinosa ariko rufite ke babahishira kikubwira ko bose batabyishimye. Mu minsi ishize numvaga muri Zambia bavuga ko hari ikibazo cyane cyane mu mujyi wa Rusaka, ko hari ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi ushobora kumara hamwe na hamwe ukaza amasaha atatu mu minsi itatu. Icyo nibaza ni iki, birashoboka ko ngo hari umugezi ngira ngo ni Zambezi ushobora kuba mu mazi yarabaye make ibintu nk'ibyo, ariko iyo ugiye kureba nk'iburayi ntabwo ibihugu bifite ingufu zaba iz'amashanyarazi zaba zikomoka icyo ari byo byose bafite ukuntu babisangira. Twe ibihugu bya Afurika usanga igihugu nimba gifite umuriro kirawufite, icyo bituranye kuba ntawo gifite birakireba. Nk'ubwo nka Zambia ntekereza ko iyi bifitanye ubucuti n'imibanire no gushyira hamwe n'ibindi bihugu bya Afurika ntabwo yari kuba igeze aho abaturage badashobora kubura umuriro. Umuriro wa Zambia udahari ibyo byasobanuka kuko ni igihugu kiri gifite altitude hasi cyane, hanyuma kimaze imyaka ibiri nta mvura, harabaye nibodo yaramanutse sebre, ariko hari baraje bita kariba iriko irubakwa uyu munsi igeze kuri 99% ku buryo n'ejo wakumva ko umuriro wabonetse, kandi iyo ntabwo izadepanda ku mazi, imvura nitanagwa amazi yayo ntamanuka. Nayo iri hariya kuri Livingstone nyine ku mupaka wa Zambia na Zimbabwe, aho kuri fleuve ya Zambia zica. Ikibazo cy'umuriro cyo kizakemuka, ariko cyo kirahari ku buryo ubu business zo muri Rusaka zikoze yagenda nabi nka zose 100%. Igihugu iyo kidafite energy ntigishobora gutera imbere. Energy ni ikintu cyangombwa buriya muri economy. Igihe tumubona abantu birirwa barapfa kubera peteroli, abazungu bashaka energy muri Proshoria, bashaka energy muri Afurika, abantu bakahagwa. Udafite energy ntabwo igihugu gishobora gutera imbere. Nk'uko nawe udafite energy ntiwabyuka. Ntabwo energy ni facteur principal kugira ngo ikintu cyose gikorwe. Imodoka idafite esanse ntigenda. Yego, ariko se ku kijyanye no kuba baramutse bakize hamwe n'ibihugu bya Afurika bindi, nta buryo bashobora gusaranganya umuriro ukabageraho bose. Ni wa Ethiopia wonyine wacanira Afurika yose. Ariko igihe tudafite iriga ni uko mutabyemera. Afurika nta autonomy dufite, nta sovereignty dufite. Hariya wasanga batabakundira, batabati ntimureke gufata umurimo aho ngaho. Nta souveraineté dufite, abanyafurika n'ubu ntibarabyemera. Iyo dufite ni iyi, ntidufite souveraineté politique, ntidufite souveraineté économique, ntidufite souveraineté alimentaire ko turya ibyo twimpulse, ntidufite souveraineté sanitaire ko turivuza imiti yabo n'inkingo zabo, ntidufite souveraineté sociale kuko nibo badutegeka ko tubaho, n'amamenaje yacu nibo bavuga ati ntimubyare ntimugire gute. Donc nta souveraineté nimwe dufite. Ikintu ni ikibazo. Ntabwo ya Zambia ishobora kuvuga ngo yumvikane na Ethiopia. Bari irinda gusaba irinda kwemererwa. Na Zimbabwe bafite umuriro. Ariko umuzimbabwe kuza muri Zambia arinda kugira impapu. Kandi bari muri Sadeke, bari muri Komisa. Ariko arinda kugira impapuro. Zimbabwe na Zambia ari igihugu kimwe. Mu Zimbabwe haraba ari umunyamahanga. Ariko umubiligi mu Budage ntaba ari umunyamahanga. Urebye aho umugabane wa Afurika ugeze, cyane cyane urubyiruko basobanukirwa amateka ya Afurika, ibyo bagiye babeshwa n'abazungu n'ibindi, urubyiruko rwa Zambia rwarubonye gute? Urubyiruko rwa Zambia ruratanga icyizere. Yego, Zambia urabona ko hari n'amamesaje na kandi mbona ndi hano ga yabo. Ndi hano hari amamesaje yawe na njya mbona Zambia. Nuko gusa ntashobora kubaho na hose, nta mwanya nari mfite. Hari n'umumama nashaka kubona kuri Texira, ni ishuri ya Nicaragua ifite baze hariya bigisha. Hanyuma telefone yaranene sinzi ukuntu byagenze, itwanye simubanga nawe w'umupanafurikanisiti. Nagize ibyago nashaka kumubona ariko byarananiye kumukomunika nawe, sinzi ashobora kuba ari andi placement. Nawe w'umupanafurikanisiti ni umuzambiyene ariko uvuga n'igifaransa cy'ikimayitone. Avuga igifaransa, avuga n'icyongereza.
wenda dukomoje gato n'ubwo tari bijye muri details byari byakujyanye baragiye kugira ibikorwa runaka gukora abanyafrika bagenzi bacu ibintu byinshi byo mu nganda nyine turatuzi ko bikorwa n'abazungu hey cyuma cy'umuzungu terime nk'izo ngizo ariko nziko baragiye gufasha abantu mu bikorwa by'uruganda babyakiriye gute kubona umunyafrika ari kubafasha gusettinga cyangwa se gutangiza uruganda muri Zambia we yabona abanyafrika n'umuntu nafashaga nta n'ikibazo ariko abanyafrika nyine bamenyereye abenshi twamenyereye ko ibikorwa by'inganda tubigezweho nana n'abazungu taha formule yo gukora ikintu runaka ngo yumve ko umunyafrika yayikora noneho ibintu by'abazungu noneho ntibikinavuga nuko byagumye mitwe yanyu ubu ngubu inganda zose ziradimara ku mashini z'abashinwa hari n'uruganda suye rukora itabi bafite imashini ya SMD ikora amasigareti y'abashinwa naze nyine ntuze yawe na sample yabo ubu hari ukuntu ikintu abazungu kiriko kiratakara mu Afurika nta kintu umuzungu agikora yaba imihanda ya Zambia yaba imashini zikora byinshi byabo yaba amasitasiyo ubu ni shine ibintu by'abazungu biriko biratakara ntimugire ubwoba Afurika bizahinduka Dr. bakiriye gute abanyazambia wagiye gukorera biriya bikorwa by'uruganda bo babyakiriye gute ubufasha wabo babyakiriye neza cyane twarakoze twabuze umuriro dukoresha generator ariko turakora biragenda neza nta kibazo narishimye ahubwo umwanya wambanye muke ndateganya kuzasubira petre fin novembre nashobora gukora amaprodui menshi byatumye nkora imwe gusa gusa produit nakoze yabaye nziza cyane ku buryo narishimye ko nakuriye produit nziza itunona itabonona iyo urebye umugabane wa Afurika bishingiye wenda no ku mateka umuco w'abanyafurika ni nk'icyo abonye cyihariye Zambia ifite wenda cyiza uvuga uti baracyafite ikintu cyiza Zambia ifite Zambia kamemo ntabwo iri mu bihugu bikeya birahari ariko bimeze nk'abyo ko hari Afrika Australia yose yari ibasiwe n'abazungu mwese murabizi ariko Zambia ni igihugu ntabwo wigeze ucyumva mu kudeta Zambia ni igihugu kitazi gere civile nibyo gushima rero ntabwo tarya baryana ntabwo barigeze hawa numva nibyo gushima nta gere civile igeze ba Zambia donc tout n'est pas négatif hari kiri Pacifique ni igihugu kiri Pacifique gifite umutekano gifite amahoro utavuga ngo uyu muntu ngo kanaka yapfuye bamutuye ibyo nta bihaba ibijyanye no kuba urebye nyine imiterere y'abaturage bo muri Zambia ibijyanye no kuba nk'abanyafurika biyumva yuko cyangwa se bumva ko umutungo wabo urugero wenda ndabisanisha n'igihugu wambwiye nka Centrafrica bumva ko bakwiye kuba batungwa n'Ubufaransa bakazahakama wenda ije bagaburira bo nk'umutungo kamere bafite basobanukiwe gute bijyanye no kubyaza umusaruro oya Zambia bari bafite umutungo kamere uhagije igihugu cyabo barahinga bararya iby'iwabo byinshi uretse nyine nta souveraineté alimentaire tugira byinshi tujya importe ariko nabonye bo barabifite locale hanyuma ikibazo bafite nta bantu bafite Zambia ni igihugu kinini kigutse u Rwanda inshuro 29 kikaba gituye na miliyoni 21 Lusaka niyo nabonye iriko irazamuka muri population ko ifite 3,300,000 ifite miliyoni 3,300,000 ariko iruta Kigali kamenya inshuro hafi 6,000 gutyo iriko iragira abantu benshi ariko ubundi igihugu muri rusange ni 752,000 kilometre kare kikaba gituwe na miliyoni 21 kiruta Zimbabwe hafi inshuro ebyiri kuko kidatuwe cyane oya ni kwa kundi comment dirais-je nabivuga gute hari ukuntu todo na teritoire bishobora kuba iri hasi hari ukuntu biriya bihugu by'amashyamba byari binini cyane ama immigration yakaba makeya bigatuma hajyamo abantu bake kandi ntibagwire vuba na vuba nka kuriya kwa za Gabo ugasanga todo na tarite iri hasi sinigeze ngira umwanya wo gukarikira todo na tarite ya Zambia
na kariki ya Gabon ya Centrafrique ni ya Brazzaville ziri hasi cyane ya Zambia sinigize mbona kanya ariko nzabishaka nisubira nzabireba nibe tuduna tarite yaho ngo nkiya Brazzaville yari 2.3 ku mugore ya Gabon yari 1.1 ya Centrafrique 2.8 yari 1.8 numva ko batabyara bari abantu ariko Zambia sinigize mbona kanya kuko umujyi wabo uratuwe cyane gusum ikinabonye ntuje experience de vie yabo ni basaza vuba ni 62 ans nabyo birimo mu bituma experience de vie ni ngufiya bituma atagira abantu benshi ndoko nta basaza bahaba nta basaza bahaba nawe ugenda mu muhanda ntabona Zambia ni yugi za kunze kugirana conflict n'ibindi bihugu bya Afrika. Oya, nta gihugu na kimwe kiragirana conflict na Zambia. Ubona biterwa n'iki? Ikiri Pacifique, burya conflict kenshi. Hari umurage wa Kaunda, ubona? Hari umurage wa Kaunda, Kaunda murazi ko nanjye kuba ngo nta gihugu kiragirana conflict na Zambia. Zambia kubera yarwanyaga apartheid. Bamandira bose bazaga kwisha muri Zambia abari kuri mande kuri kote ya Mandela. South Africa yaya gibombari dayo. Iga kiyo kubalasa nibayirwanje ariko bakatakamba naho ngaho gusa biheruka ibyo ngibyo ni bisanzwe ku muntu nka Kennedy Kaunda cyangwa nkanyere nkanyere babonye ko idea mina musagarira bibaho ariko cyo kandi aho ngaho ibyo bakora byose ntabwo bigayitse ukuri kurarwana kuri mwene wanyu ntabwo bigayitse nk'ibyo ngibyo ntabwo babigaya Zambia birambabaza gusa ko nta muntu wasubi nta muntu nta wundi Zambia nta wundi Kennedy Kaunda uravuka muri Zambia nicyo kibazo urubyiruko wenda ruhari uyu munsi ngo tuvuga ati nta wundi rumumbu uravuka muri Congo muri Burkina Faso Sankara aravutse Captain Traore Dieu merci dukeneye n'undi Kaunda muri Zambia dukeneye undi rumumba muri Congo dukeneye rwagasore Burundi donc abantu nkabo mu generation baba bakeneye mu gikorwa muri Burkina Faso twagize Imana Sankara aravuka no muri Mali Medboka itaravuka Niger sinayikurikiranye cyane uri asinze byayo Kwame Nkrumah se muri Ghana ntaburavuka uretse ko Ghana ishobora kugera iriya Burkina Faso ishobora ku influence ibyo bihugu bindi nka Benin urabona hari kemiseba nuko France yamufunze ariko bazamufungura uriya ni nka Kwame Nkrumah ariko nka biriya hari igihe nko kuri bivuga semiseba abafaransa bamufunze igiye kureba benshi mu banyafurika babaye intwari batotezwa gutyo ariko bakagira resistance bigatuma ahubwo barushaho biriya ni byiza bikwereka nyine objectif na bit ya Oxida iriga igihe cyuze tutarikura ubusida ni ikibazo kuko bafasta gahunda yo kutumara buri gihe n'ubu ngubu gahunda yo kudepepura Afrika iracyariho yes muzumve nta nubwo batinya kubivuga muzumve Bill Gates kudepepura isi bashaka guhera kuri Afrika nyuma mu gihe cya Covid yaravuze ngo mwitegure ikindi cyorezo kizaza nicyo bagayateguye nkuba aravuga ati nka buriya igituma kivuga gutya aravuga ati muri izi nkingo tubaha hashobora kuvuka mu kindi cyorezo za Covid nibyo yavugaga buriya rero twebwe sinzi icyo tukikora kuri ariko abanyafurika natwe dr haraho wibaza kuko ndibuka mu gihe cy'inkingo za Covid hari ibihugu birimo nka Norvege nka Finland byafashe inkingo zabyo bavuga ngo twakoze ubushakashatsi dusanga izi nkingo zirimo zirabuza amaraso kuvura zirazatuma nako avura ku kigero kitaye atagomba kwagira se disa c'est-à-dire que zaburukaga vitamine K yego ngo ariko ngo turazihera ibihugu bya Afurika ibihugu bya Afurika rikazakira uwo umuntu yamaze kukubwira nta nubwo ari ibanga yaguhishe ntiyaguhishe icyo ibyo bintu bifiteho ingaruka we ntashaka kubitera abaturage be ariko akabiguhuka byakira ukabitera abawe gusa kugeza ubu aho nabisobanuye ni mu bice bivaho nimwumva icyo bivaho ni iki ikintu bita iyo umunyafurika ntiyize agira dignité estime de soi iyo utigeze iyo wamenyereye guhabwa wabaye umucakara urakuronizwa urahabwa n'uyu munsi urahabwa
iyo menye guhabwa icyo baguye cyose urakira uba wumva unishimye n'umuruzi wabwakira ni perte de dignité tu fite ni donc hari usunyibutsa kantu kamwe hari ka stade umwe umuntu yatubwiye ko hari umwana bavanye mu muhanda amenyereye kurya bira biryo by'amadeshe bamujyanye mu rugo akabikamunanira ibisanzwe bavuga buriye akaza kureba ibyo bamenye c'est ça donc hari kintu ni buriye twononekaye kuva duhura n'abari bazungu kuva kuri esclavagisme kugeza n'uyu munsi bituma zitigeze dushobora kwikura abayinkunga umuntu arakwereka yuko ushobora kuba udafite iyo nkunga ariko ukumva ntibishoboka noneho ukibaza bataraza babagaho abazungu bataraza babagaho ukumva ntibishoboka kubera iki ya estime de soi twatakaje ni ibintu bisaba amajenerasiyo n'amajenerasiyo kugira ngo tubivemo hari uburyo bwinshi ushobora kwereka igihugu uti tugize gutya twabaho gutya ugasanga ntawukumva nka Zambia nta gihugu kindi yakenera si Zambia gusa ibihugu byose byo muri Afurika nta gihugu kindi byakenera ariko nk'uwo bavuze ngo ati Uganda Amerika igiye kwikura inkunga bagahangayika kandi Amerika ntabwo yabaho neza gusumba Uganda Ubugande bwaho sanze Amerika n'urugero ndiko ndaguha ibihugu byinshi ntabwo wakumva ukuntu wasobanura ukuntu Belgique iha inkunga Congo Belgique ibayeho kubera Congo mwibuke yuko Belgique nicyo gihugu gifite amabuye menshi mu Burayi na Bruxelles bayita ngo ni capitale de capitale du diamant mondial ariko noneho ugasanga uwo muntu uramutegira amashyi ngo aguhe inkunga biteye n'isoni kumva nabivuga ngo tuzafasha Congo biba biteye isoni sinkunda ko tuvuga duseka igihugu kindi ko twese turi kimwe tuba dukwiye kwishyira hamwe tukiseka twese ubwo ngira ngo n'abantu baza kuduha ibitekerezo nari amaze iminsi banyishyuza Dr. Rusa bambwira bati koko kutamutumira bamwe nabona uko mbasobanurira ko polisi bakanyandikira ukwe undi akampamagara ariko uyu munsi ubwo Dr. Rusa yari ari mu kazi yafashaga abanyafurika gufasha abantu gukora produit mu ruganda kandi byagenze neza nk'uko abitubwiye hano yaje yananyeretse rwose produit cyangwa se sample y'iyo bakoze nibyo kwishimira nk'abanyafurika nubwo aje ababajwe n'uko yasanze nubwo we wagiye wenda ufite uburyo wagiyemo niyo wenda itari ikibazo kuri wowe ariko kandi abanyafurika niba bikigoye gutyo kuko ntari amadolari hari abanyafurika benshi yabera ikibazo cy'amafaranga ikibazo ni uko nk'ubunji wawe umbwira ngo mbanze mpagarare ku irembo nuzi ibipapuro ngire gute ntabwo ni nacyo wampaye ikaze kandi umuzungu naza mufate nk'amata y'abashyitsi nicyo kibazo so reka rero mbashimire mwese reka nshimire by'umwihariko Dr. Rusa Bagirishya namuhe felicitation ko ibyo byagenze neza na referensi abanyazambiya n'abanyarwanda bari yuko Dr. Rusa agiye kandi bamwakiriye neza ubwo nibyo yabonye bitagenze neza avec le temps bizanye nabikemuka Dr. Bakoze merci à vous Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira bo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau